Reka tubasuhuze kandi tubashimira mwese abadukurikira muri hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye cyane cyane mwe mwumva ururimi rw'ikinyarwanda kuko ari rwo rurimi tuvuga. Ni kwihumure TV. Reka nshimire ababanye natwe mu bihe byatambutse abamaze gukora subscribe ku channel yacu Ihumure TV muhabwa umugisha n'Imana. Hanyuma nawe utarayikora uyikoze kugira ngo bwibuze dusangire byinshi tubagezaho muhabwa umugisha kubwo gutekereza gufatanya natwe. Hanyuma kandi urabona inzogera ku ruhande nayo uyikandeho kugira ngo noneho uje ubonera makuru kugiye cyangwa se ibiganiro kugiye igihe tubikugerezaho. Sibyo gusa rero, niba ukunze ibiganiro tukugezaho ukande like, hanyuma kandi uduhe ibitekerezo nshuti yanjye, duhe ibitekerezo hasi muri comment. Niba ari ijambo ry'Imana wandike amen, cyangwa se niba wagaye uvuga uti ndagaye, niba wishimye uvuga uti ndashimye, biba byiza. Kandi nanone hanyuma kandi niba hari ikibazo wifuza kubaza turagusubiza kugira ngo urusheho gusobanukirwa byinshi kubyo tukugezaho. Hanyuma inkunga ikomeye tugusaba no gusangiza benshi ubutumwa tubagezaho cyangwa se ibiganiro tubagezaho. Akihumure TV tubagezaho ijambo ry'Imana, bakoze Imana batandukanye babwirize ijambo ry'Imana. Akenshi iyo tujya kuri YouTube harugo tuba tugiye mu bintu bitunezeza, entertainment, comedy n'ibindi byose bishobora gutuma twishima twumva turuhutse mutwe cyangwa tugasika, ko none hari umwanya nanone ukeneye kugira ngo ubugingo bwawe bwakire amagambo y'Ihumure. Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye? Bibiliya ivuga iki ku mibereho yanjye? Ese Bibiliya ivuga iki ku buhanuzi ngenda nakira buri munsi? Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye nyuramo cyangwa se mu byo ndimo ndacamo muri iki gihe? Ugenda byibisobanukirwa ugeze ku Ihumure TV. Imana ibahe umugisha rero, kandi Imana ibagirire neza. Ntimubure gukomeza kubana natwe no gusangira natwe byinshi tubagezaho. Ni karibu noneho kugira ngo tuze gusangira ikiganiro twateguriye uyu munsi. Mu bana twibyariye, mu bagabo twishakiye, mu bagore twishakiye, mu bakazana, mu basaza, mu bambese zikaturuma ziduturutse mu bantu batandukanye. Ariko irinde ntubyimbirwe. Wigeze ubona umuntu unyerera mu myanda, aho anyereye agakomeza akaryamamo ngo yaguye? Kuki ukomeza kuryama mu myanda kandi uzi ko nta muntu ugomba kuryama mu myanda? Kibazo si ukugwa, ahubwo urashaka kubyuka. Babaduka, Yesu agufata ukuboko, wongera ugaruke mu nzira, ushake imbaraga zizagutabara mu kindi gihe kikuri imbere. Imana ibahe umugisha. Inshira zirahari, ariko mwikwemera kubyimbirwa. Mwikwemera, umuntu ufite amasezerano y'Imana wikwemera kubyimbirwa. Ngo abari babagose baravuga batagiye gutumba aturike apfe kubera ubumara, ngo barategereza ko abyimba baraheba. Ku murongo ukurikira baravuga bati noneho rero uyu si umuntu. Iyi nshira tuyigereranye n'ibibazo, tuyigereranye n'inzara, tuyigereranye n'ubushomeri, tuyigereranye n'ubukene bundi, tuyigereranye n'ibintu bitandukanye. Ariko wikwemera ko iyi nshira ikurumuka byimba. Ubutumwa bwiza bwa Yesu nyine uko bwanditswe na Luka. Turareba mu bice bine, hanyuma dusome iyo nkuru. Aha. Reka duhere ku murongo wa ibice bine uko byanditswe na Luka. Munyemerere namwe musomeye kuko biba byiza cyane iyo abantu bagendanye. Duhere ku murongo wa mbere. Ndashaka ku gufashwa n'Imana, nka Imana yo mu ijuru inyoboye hamwe n'umwuka wera, tukakudeturuna, tukakugarura mu nzira, kuko icyorezo cy'intege nkeya cyihishe mu ikote rya coronavirus, icyo cyorezo kizasiga abakristo benshi barashangabaye, kuko icyo cyorezo, iyo virus y'intege nke yambaye ikote rya corona. Mu yandi magambo, abantu ntibagiterana. Abenshi murabizi insengero tuzerukamo hambere, abandi n'abazijyamo ushobora gusanga nawe yaragwengeye, yaratagangaye kubera impamvu z'ubuzima. Tugiye kureba rero aho hantu twahava duti. Reka dusome
Yesu yuzuzwa umwuka wera ava kuri Yorodani ajyanwa n'umwuka mu butayu. Amara iminsi 40 ageragezwa n'umwanzi. Sinzi wowe iyo umaze ugeragezwa ubwo nawe urayibara wumve. Muri iyo minsi ntiyagira icyarya nuko ishize arasonza. Bisobanura ngo ikigeragezo nta mikino kiba gifite, bivuga ngo gishobora no guhagarika ibiryo, gishobora guhagarika amahoro, gishobora guhagarika ubuzima, gishobora guhagarika ibyatumaga ugira imbaraga cyangwa ukagira amahoro n'ibindi. Ngo arasonza, amara igihe atarya. Kigeragezo niko gisobanura. Gishobora kukwima n'umutsima, gishobora gutuma utabona uburyo wishyura inzu, gishobora gutuma wirukanwa ku kazi, gishobora gutuma uhura n'ibintu utakekaga. Aha rero wumve neza iyi nkuru. Umwanzi aramubwira ati, kuko yari amaze gusonza, aramubwira ati, niba uri umwana w'Imana bwira iri buye rihinduke umutsima. Ndajya mvuga umurongo ku murongo kugira ngo, kuko sinabona umwanya wo kuza kuyigarukaho yose. Umwanzi aramubwira ngo, bisobanura iki? Mu kigeragezo Satani aba yegereye abantu cyane. Mu kibazo Satani aba yegereye abantu cyane. Twibukiranye ko COVID-19 yahagaritse, yashenye ibintu bitandukanye byatungaga abantu. Yashenye imirimo, yashenye amasoko menshi abantu bakuragaho amazi yo kunywa. Noneho rero aha Yesu ari mu butayu ageragezwa ngo umwanzi aramubwira. Reka nkubwire kimwe mu bintu Satani yategeye ku bantu b'Imana, nibyo ababwira, ni amagambo ababwira, ni ibiganiro bye. Satani arakuganiriza akakumvisha ukuntu upfuye kandi waravuganye n'Imana, akakuganiriza akakwereka ukuntu amasezerano ufite atari Imana yayaguhaye. Aramubwira Satani, umwanzi aramubwira. Ndashaka kukubaza, Satani ari kukubwira ibingana iki? Oya, mbabarira umbwire, ntumbeshye, kandi rwose umbere unkingukire kwa. Kandi rwose urajya umbwira, ariko wibwira, kuko njye sindi kukumva. Satani ari kukubwira ibintu bingana iki? Yakubwiye amagambo angahe, wakira angahe, cyangwa se usunika angahe, wakira angahe? Ariko yarakubwiye, umva, yarakubwiye. Satani yarakubwiye, na n'ubu aracyakubwira. Kandi bakristo, munyumve neza, muntege amatwi, munyumve neza. Ndashaka kubabwira ko ijuru, njya mbwira abantu nkavuga ngo iyi si amahirwe tufite ni uko Yesu yayibayemo. Ariko ubundi twagombye kurwana intambara ikomeye, hanyuma tukazayitsinda, kandi birashoboka. Ni ukuri birashoboka. Nitwirinda ibiganiro bya Satani, nitwirinda amagambo ya Satani, nitwirinda ibiganiro bya Satani, nitwirinda, cyangwa se mu yandi magambo, nidushobora guhangana n'umwanzi. Kuko Satani afite intwaro nyinshi. Iyo akubuze mu biganiro, agutegera mu bitero runaka, bitero bigaragara, bifatika, biboneka. Ashobora guca mu rugo, muri famiye, akakumenasa, ashobora guca ku bana, akakumenasa, akakwambura ijambo, akakubwira ati ntuzongere no kuvuga kuko abana bawe. Satani ni umuriganya cyane, ni umugome. Ariko ntuzamwemerere. Agakiza ni ikinege. Abana bawe nugira umugisha bajya mu ijuru,
wowe uzababwire uzabereka inzira uzagire gute niba yemera sava niba atayemera agakiza ni kinege ntabwo ari ishyira hamwe ntabwo ari ibintu byishyira hamwe agakiza ni ikintu kiri prive mu yandi magambo ni ikintu cyawe ku giti cyawe mana ishimwe cyane Satani yashobora kunyura ahantu hatandukanye yanyura kuri sobukwe yanyura kuri nde runaka yanyura ku mukazana yanyura ku mwana wibyariye yanyura ku mufasha wawe cyangwa ku mutware wawe yanyura akakumenasa ku buryo ibiganiro bye bikubwira biti rero nta juru rigihari none gira gutya tugaruke kuri katatu umwanzi aramubwira ati niba uri umwana w'Imana bwirira ibuye rihinduka umutsima umva nawe kubera ko Yesu Satani yarabizi ko Yesu afite ubushobozi bwo guhindura ibuye umutsima Satani burya ntuwibeshye abakuzi abazaho yagutegera abazi nivo ugezeho mu buryo bw'umwuka abazaho yaguhanantura abazaho yaku donc ahan umva Uyu nguyu Satani uriya Imana izamudutsindire ni nakaganisha no rihetse irindi. Sasa aramubwira ngo hindura ibuye rihinduka umutsima. Amutegera ku nzara, amutegera ku nda, amutegera no ku bushobozi bwe. None se wagize ngo abo Satani agusha abategeye ku mpano zabo. Abategeye ku bushobozi bafite abategeye ku bwiza bafite turi mwiza mukobwa ubu rero rwose uri gitangaza ujye ubenga abakobwa abasore bose rwose ujye ubabenga nzaguha umugabo w'igitangaza mbese mu yandi magambo ushobora gucomekaho radio ikavuga umva nawe umugabo mwiza w'igitangaza ushobora gucomekaho radio ikavuga izamukura hese ariko ya uwo mukobwa imutegeye he imutegeye kucyo yita ubwiza bwe ubwiza isura figire ndese akamubwira ati ntuzemera umusore mugufi ntuzemera umusore utari inzobe ntuzemera umusore utabyibushye ntuzemera umusore udahembwaya naya umva ikamurindagiza we imutegeye umva Satani abwira Yesu ngo nahindure ibuye umutsima kuko yari azi ko yabishobora ntabwo Satani ari akana nk'uko mubyibwira ntabwo ari umuswa nk'uko mubivuga Satani uyu nguyu wabijije isi ibyuya uyu nguyu uyu wanga bajisi akayihindura ibishwangara ibishwangara neza akayicagagura akayihindura ibitete Satani abantu bamuzi igice umva biragusaba imbaraga z'ikindi gihe umurongo wa kane Imana ishimwe cyane komeze mwumvira ijambo ibiganiro bya Satani dukwiye kugira ibisubizo bidomina cyangwa se dukwiye kugira ibisubizo birusha imbaraga birusha ubwenge amagambo y'uburiganya ya Satani Yesu aramusubiza ati handitswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa wowe uri gusubiza ngo iki muri iyi minsi uri gusubiza ngo iki ntago wasambanye kubera ko ari ushonje oya ngabwire ntago wasambanye inshuro imwe se ahubwo ebyiri se ubu ngubu neza ntumaze kuba nk'inzoga y'inteme ntumaze kumera nk'igikatsi kera bazi iby'ibikatsi igikatsi cyo ku nzira nicyo banywaga bakakijogoroza noneho bagasigara amazi ashiramo bamena amanda ashiramo kubera iki nicyo ku nzira mu yandi magambo wowe ntabwo wageze naho abantu bose bakogeraho uburimiro ukaba warabaye iciro ry'imigani
kubera iki ibiganiro bya Satani waburi igisubizo ariko uburi igisubizo cyo kubwira Satani mu buhe buryo umva kuri gatanu ntabwo Satani agenda uwo munsi nkuko ntabwo ari ihene wirukana mu myumba ati ngo shi ukayitera ibuye ngo iragiye kada Satani yaragarutse umva kuri gatanu ko bavuga umwanzi aramusubiza aramuzamura umwanzi aramuzamura aho ni gatanu amwereka amayereko y'abadayimoni ntabwo uzi aho akugejeje se ntuhazi amwereka ubwami bwose bwo mu isi mu kanya gato wari uzi ko mu kanya gato Satani yakubwira bwiza akakuzerereza akakuzerereza igihugu akakuzerereza intara akakuzerereza mbese yarangiza akakubwira ati nta cyawe kiri muri igihugu nta cyawe kiri ku isi ahubwo ujya mu mugozi amahere kwa Satani ni mabi cyane ubundi akakugarura akakubwira ati umve icya mbere Imana yakuremye ninjoro yarushye niyo mpamvu usutyo icya kabiri impamvu wabuze umugabo ni ukubera kutizi uzarinda upfa nta n'ubonye icya gatatu ngaho nawe reba aho uvuka wahareba koko ugasanga ntahari amayerekwa ya Satani kandi mu kanya gatoya ndashaka kubabwira ko avanya abantu mu bwami bw'Imana bateretse mu gihugu cyarimbukiro kugeza naho abantu basigaye babyigamba ngo erega ba pasteri ngo corona ni narangira ngo muzabona baki umva nawe ariko se ese muri abo bakeya wowe urimo ngo erega ngo rizajyamo bake muri abo bake se byibura wowe urimo hari igihe umuntu avuga ijambo ariko nyine abahanga baravuze ngo ntugahinyure ngo niba ari impundu z'urushishi ngo biterwa n'imisaya ngo rivuyemo ni ibintu bisa n'ibyo ariko mu yandi magambo icyo nshaka kuvuga ni iki aramuzamura umwanzi aramuzamura Satani arimo arakuzamura akujyana he Satani arimo arakwereka ibiki Satani arimo amayerekwa akuriho uyu munsi arasati abwirwa benshi akumva beneyo umurongo wa gatandatu aramubwira ati ndaguha ubu butware bwose n'ikuzo ryabwo kuko ari njye wabugabanye kandi mbugabira uwo nshaka wese yaramugabanye kuko bamujugunye mu isi nyine bamwirukanye mu ijuru nyine n'inyeshyamba yafashe isi nyine namwe murabyumva noneho ibwira Yesu ngo buriya bwami ngo bwose ngo ngo ndabuguha rwose ngo nuko rero numpfukamira ukandamya buriya bwose buraba ubwawe numpfukamira ukandamya inshuti yanjye aho korona itereye umaze gupfukamira abadayimoni ibihe bingahe umva biriya wemeye niba hari umuntu wakubwiye ngo muryamane ukabyemera niba hari umuntu wakubwiye ngo kora ibi niba ukabyemera niba hari imirimo wagiyemo nawe ubwawe umutima ukaba wirirwa udiha ibintu byose by'urukozasoni bitavuga Imana yacu neza ukaba warabigiyemo wapfukamiye abadayimoni none se wagize ngo Satani azabugwa uzi ko Satani aguhereza umuneke mu kuboko kumwe mu kundi harimo umuhini ntabwo ushobora kurya icya Satani utakishyuye ntabwo bishoboka ariko urumva bibaho se aguhereza umuneke mwiza uhumura neza usa neza mbese
akaguheresha akawuguhesha akaboko kimoso akinyo gafite gafite umuhini urawakira ariko gahita wishyura ko bimeze satani shora kuba umuzi igice niyo mpamvu rero twumva ko Yesu yamusubije Yesu aramusubiza ati handitswe ngo uramye Uwiteka Imana yawe abari ukorera yonyine umva sha Imana ishimwe cyane umva igisubizo gitomoye umva igisubizo cy'umuntu wari witeguye imbaraga z'ikindi gihe nshuti yanjye mwene data mushiki wanjye ndashaka kugutangariza ko umuntu wese ucyambaye umwambaro w'intambara abagomba gupfuka magasenga ngo ntakirate nk'uwikuye matabarutse bika imbaraga zizagusova ku munsi mubi bika itwaza izindi mbaraga zizagutabara hakurya yaho ugezaho rugendo ruracyahari kandi rwuzuyemo abadayimoni batabarika Yesu aramusubiza ati handitswe ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe nta soni uramye Uwiteka Imana yawe bari ukorera yonyine Satani wagize ngo yarekeye aho se ikindi gihe nanone amutega ikindi gihe nyine ngo amujyane i Yerusalemu amuhagarika ku gasongero k'urusengero aramubwira ati niba uri umwana w'Imana ijugunye hasi kuko handitswe ngo izagutegekera abamarayika bayo bakurinde Satani nawe azi ibyanditswe umva murasabwa andi maso murasabwa ubundi bwenge murasabwa turasabwa kumenya akantu ku kandi ido ni ido wa mugani w'Abarundi ngo handitswe ngo Satani ambwira ngo amujyana hejuru aramubwira ati niba uri umwana w'Imana ijugunye hasi kuko handitswe ngo izagutegekera aya magambo aranditse muri Zaburi izagutegekera abamarayika bayo ngo bakurinde kugira ngo udakubita ikirenge ku ibuye ayo magambo aranditse Satani yari yazi ko yanditsemo kandi ngo bazakuramira mu maboko yabo murongo wa 11 ngo udakubita ikirenge ku ibuye 12 Yesu aramusubiza ati haravuzwe ngo cyangwa se haranditswe ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe umva rero finali finali mwumvise ko ari ibihe bigera nko muri bitatu niba atari bine bagigiye bagundaguranye ibihe binyuranye umurongo wa 13 uravuga ngo umwanzi arangije ibyo amugerageresha byose aramureka kitonderwa amutega ikindi gihe bahagarara ahangaha navuze ngo nshuti yanjye mwene data wazamutse imisozi urayimanuka kambabwire kimwe mu bintu bimbabaza bikantera agahinda cyane ni ukubona umuntu wabanye n'Imana akavugana n'Imana mugahura arimo avuga yandi mugahura arimo atongana arimo arwana arimo yasinze yasinze rwose aririmba n'indirimbo yasinze za nzoga muzi niba ari utuyuki niba ari za yewe muntu niba ari ibiki bya bindi byose mujya mwumva yasinze arimo aririmba indirimbo yaririmbaga muri korali akiri umukirisitu
impamvu ni iyihe yatumye impamvu ni iyihe yatumye agera kuri uru rwego nuko atabitse imbaraga z'ikindi gihe. Iri jambo muryumve neza, iri jambo mw'abantu mwe ndashaka kubabwira ko buriya uko byagenda kose ikintu cyagize itangiriro kigira n'iherezo. Erega niba waratangiwe wumva ubutumwa bwiza wihana, umenye ngo hari igihe kizagera Yesu akagaruka. None se ngo kuba abantu babipinga cyangwa badashaka kubyumva bizamubuza kuza? Ni nko kuvuga ngo ngugiye ngo gukora ibishoboka byose ngo hanyuma ngo ujye wambara umwambaro utuma izuba ritakugeraho kandi uririho. Ntabwo byashoboka. Sinzi niba uwo mwambaro wapfa kuwubona mu buryo bworoshye. Niyo waba waryitwikiye kajana, birashoboka ko wakumva n'icyokere cyaryo. Nashaka kubabwira ngo Yesu azaza, kandi pe mbabwire bantu b'Imana, mwari mukwiriye gusubira mu myeko tukongera tugashakisha imbaraga. Erega zirahari, mwagize ngo ntizihari. Imana iri kuvuga ko igiye gutanga ububyutse bukomeye, kandi pe ububyutse ariko ngo igiye gusuka ikintu bita ububyutse. Ubwo bubyutse umuntu uzabubamo buzamwambutsa bumugeze no mu gihugu cy'amasezerano, bumugeze mu ijuru. Imana izabusuka. Ntabwo yakwemera. Erega irabizi ko abantu baganiriye na Satani bakayumvira. Irabizi ko ibiganiro by'abadayimoni abantu babyakiriye neza. Wagize ngo irabiyobewe se? Yesu arabizi cyane. Yesu azi neza yuko abantu bamaze kugwa ku rwego ruteye n'agahinda. Yesu arabizi. Yesu arabizi ngo hari abategereje kuzongera kubyuka ari uko insengero zakinguwe, hari abavuga bati ntituzanazigarukamo, hari abandi mbese ubu hariho kugwa kunini cyane. Ariko umwana uzi ubwenge, ubundi abahanga bavuga ko asarura mu mpeshyi. Umwana uzi ubwenge asarura mu mpeshyi. Muki umwana uzi ubwenge abonera abandi baburiye? Iki ni igihe cyo kugaragaza umuntu w'Imana ku buryo budasubirwaho. None se igihe kibigusha nyine niho wowe ukenewe. Igihe ibigusha bihari kandi birahari, yemwe umva mbabwire birahari pe. Ibigusha birahari pe ku bwinshi. Ubu muntu yabona ibimufasha kugwa atiriwe ashakisha yabibona. Umuntu yabona ibimufasha gutuka Imana atiriwe ashakisha. Umuntu yabona ibimufasha mbese kugwa agakora ibyo ashaka mbese uko atiriwe ashakisha. Ibigusha birahari ku bwinshi. Ibigusha birahari. Ibigusha birahari. Birahari. None rero wowe wanteze amatwi, reka nkugire inama, nkwisabire gushaka imbaraga z'ikindi gihe. Ongera uzishake nyine, kuko igihe cya korona itera mu kwezi kwa kabiri, kwa kabitatu nyirabo, itera cyangwa se yaduka, imbaraga wari ufite zagushiriyeho. Zimaze kugushiriraho, korona ikwinjiza mu kintu mbese wisanga utari umukirisitu, wisanga utari umuntu w'Imana, wisanga mbese mu yandi magambo warinjiye mu kintu nawe utazi ubwoko bwacyo. Ariko noneho nyuma ya korona wahagurutse ugashaka imbaraga z'ikindi gihe kikuri imbere. Ese ubundi hazaza ikindi cyorezo ku isi tabatije? Noneho ntiwarimbuka? Isi igira imiyaga, murabizi za Catherine, za
za tsunami bikirunaka za hari miyaga myinshi hari miyaga myinshi cyane hari nizaza tutaza amazina yazo none si byo byose ko byakwaduka urumva byagusiga umeze gute dusoza dusoma ijambo riri muri mu byakozwe n'intumwa ibice 28 imbaraga z'ikindigi aho ndabwira bashubijwe dore hari kwa ni abantu basubizwa rwose yari umugabo yari umusore akabona umufasha yari umukobwa akabona umutware noneho ya masengesho yasengaga kiri umusore ntiyongere kuyasenga ariko ndagutangariza ko umwanzi yaguteze ikindi gihe arabizi ko wamwambukanye umufatana igihugu cy'abamariye arabizi ariko aguteze ikindi gihe nyine harakiguteze nagira ngo dusome byakozwe n'intumwa twumve inama ziri muri iri jambo 28 turasoma duhere ku murongo wa mbere dusoma amagambo magufi yahari tumaze gukira tumenya yuko icyo kirwa cyitwa Merita tumaze gukira rwose aramaze gukira miraba imbese miraba yo mu nyanja nyine imiyaga yo mu nyanja bamaze gukira mbese imivumba n'ibindi n'ibindi ngo bene igihugu batugirira neza cyane baducanira umuriro batwakira twese kuko hari imvura n'imbeho umva barokotse inyanja bene igihugu barabakiriye gatatu ariko Pahuro amaze guteranya umuganda w'inkwi arazicana inshira iva mu muriro imuruma ku kiganza reka duhagarara ahangaha none se beneda wagize ngo Pahuro uyu ntiyari afite amashimwe nk'uko nawe uyafite ubutaha tuzareba ku ijambo rivuga ngo ishimu usenga farawo aracyari inyuma ibyo tuzareba ubutaha ishime ariko usenge kuko farawo aracyari inyuma Pahuro uyu nguyu yari umwe mu bari barokotse umuyaga wo mu nyanja ageze hakurya ubwo niba ari umurokore birumvikana yateraga amakorasi mbese yayanda avuga ngo iraturuhuye Imana iraturuhuye yokabyara ariko ntiyarazi ko umwanzi yamuteze iki ikindi gihe ngo agikurura urukwi bene igihugu babazaniye barimo babacanira arimo yenyegeza ngo yote neza kabutindi biramwashije yashakaga nde Pahuro reka nkubwire wowe wihannye ibyaha ugakizwa neza ndashaka kugutangariza ngo inshira yarakurumye ariko wari ukwiriye kugaragaza imbaraga zikomeye ntubyimbirwe inshira tuyigereranye n'ibibazo tuyigereranye n'inzara tuyigereranye n'ubushomeri tuyigereranye n'ubukene bundi tuyigereranye n'ibintu bitandukanye ariko wikwemera ko iyi nshira ikurumuka byimba murongo wa kane ngo bene igihugu babonye icyo gikururuka kirereta ku gikonjo cye baravugana bati nukuri uyu muntu n'umwicanyi nturora nubwo yakize mu nyanja idaca urwa kibera ntimukundira kwabaho ariko Pahuro akunkumurira icyo gikururuka mu muriro ntiyagira icyaba haleluya Imana nishimwe cyane bene data nshuti zanjye mwibyimbirwa bigeragezo birahari abadayimoni batuganiriza barahari abadayimoni batwataka ku manywa na nijoro barahari abadayimoni inshira zirahari ariko mwikwemera kubyimbirwa mwikwemera umuntu ufite amasezerano y'Imana wikwemera kubyimbirwa ngo abari babagose baravuga batagiye gutumba aturike apfe kubera ubumara ngo barategereza ko abyimba baraheba ku murongo ukurikira baravuga bati noneho rero
uyu si umuntu ubanza ari imana eh abantu bakwiriye kubona twambutse corona haleluya haleluya imana ishimwe cyane abantu bakwiriye kubona tuyambutse nubwo inshira zituruma ziturutse ziduteze ibintu bitandukanye sha nubwo zituruma ziduturutse hirya no hino mu bana twibyariye mu bagabo twishakiye mu bagore twishakiye mu bakazana mu basaza mu bese zikaturuma ziduturutse mu bantu batandukanye ariko irinde ntubyimbirwe imana ishimwe irinde humura komera ariko nuramuka usambanye uzabyimba unapfe niko bimeze kuko uzaba yakuriye nyine ikagusanga nta kintu wibitseho imana idufashe kandi imana itugire neza reka rero tugaruke hanyuma turebe neza mbese iyi nshira yitwa corona yenda ntiwayirwaye ariko se abadayimoni bayitwikiriye ntabwo wabumviye ibiganiro byabo ntabwo wabyakiriye niba warabyakiriye haracyari ibyiringiro hindukira fata ibyemezo ubundi kugwa sicyo kibazo ahubwo ikibazo nyamukuru ni ukuryama aho waguye wigeze ubona umuntu witura mu muhoraho inka zita amase yanyerera yakwituramo akagomeza akaharyama wigeze ubona umuntu unyerera mu myanda aho anyereye agakomeza akaryamamo ngo yaguye kuki ugomeza kuryama mu myanda kandi uzi ko nta muntu ugomba kuryama mu myanda kibazo si ukugwa ahubwo urashaka kubyuka babaduka Yesu agufata ukuboko hongera ugaruke mu nzira ushaka imbaraga zizagutabara mu kindi gihe kikuri imbere Imana ibahe umugisha ararekwa ntashira ndagira ngo tugarukire aha ngaha hanyuma turebe